Umva ko bavuga, njyewe Imana wayinyegereza nayibaza byinshi pe. Erega n'ubundi kuba yizera bavuga ko hose ibikumva, nta kibazo wayibaza. Nk'ubu ngubu yansobanurira gute ko ingurube arizo ziyoboye amatungo mw'iyi minsi? Ahubwo si icyo ni ikibazo, uribaraguzwa impamvu ntuyizi. Ndumva yakamenye wowe na bagenzi banyu mutuyoboranye. Andi matungo mwigize amahanga ngo mufite ubwenge, kuyobora birabananira. Twebwe baduhaye babona basi twe turagerageza. Nawe ukimuyobora neza, ikintu cyiza gitandukanye natwe mwaduhaye ku buyobozi bwanyu, hari ikintu usibye umwanda? Ariko uwo mwanda wacu uri gusebya niwo utuma tutaribwa cyane. Vuga ibyo utazisha. Ubu se ko tuwugira tunawutuyemo bitubuza kubagwa buri munsi? Ariko wa mugani abantu nta n'impuhwe bagira. Mperutse kumva ko ibiciro byanyu inyama bazizamuye, ariko baranga bakababaga bakabarya buri munsi. Sha byihore, ejo bundi papa ntiwamutwaye noneho gira kuvuka uri ikimasa uwo gatoya. Erega nanjye uvuga gutya ntabwo tworohewe. Twebwe barabanje baratwanga, amadini amwe araturwanya, bigenda gutya tukababara, ariko tutazi ko baturindaga kuri ibi. Namwe we ntawe tani kuba hari amadini n'abarwanya, ntibuza abanyacyaro kubagotomera neza neza no kuturusha. Niyo mpera mvuga ko abantu ari ibitangaza nyine. Muri iyi minsi batwise utuzina dusigirije kugira bakunde baturi, batwita akabenzi, ngo vewiti, ngo akaboga, kugira ngo batumareho. Yewe ihangane gusa, uko babarya kose ntibaturusha, kuko twebwe baduteka amoko atandukanye neza neza ni nka 100. Cyokoza aho uvugishije ukuri gusa, uko wabateka mu moko 100 nimwarusha akabenzi kuryoha. Nuko babatanga ngo mubamare, nange mugatereka amabinga, dore ko mutazi no kureba hejuru. Bose utuvugishije ukuri, wari wiryaho ngo wowe ngo wiyumve ukuntu umeze. Kabiri kangahe se umaze kumva ko turi indya byose, na mugenzi wawe wamaze kumubaga nta kindi wakora bakamukaranga, uryaho da. Ariko uzi ko nari nibagiwe, mwe n'abantu uzi ko nta hantu hamwe mutaniye, usibye ko bo wenda bashyiramo akenge barya bagenzi babo. Sha bavuga ko ingurube turi inyabwenge buke, ariko abantu bo baraturusha. Uzi ko nabo bajya bagerageza bakarya kuri bagenzi babo? Inka z'inyarwanda twaciye umugani ngo nta muryango ubura ikigoryi. Ikigoryi kimwe cyo cyavamo kikica abantu, ariko mwese muri rusange nta n'umwe utarya mugenzi wiwe. Reka namwe ntimuduseke, ntaho dutaniye, kuko namwe mwimye abana banyu. Erega namwe amabi yose ntiyabasize, kuko ibyo byose namwe ingurube murazikora. Noneho ikirenzeho, abo mwavukanye bose mwavutse muri abana 9, si wowe usigaye wenyine. Yego ni amahano ndabyumva, ariko nanone ku rundi ruhande birumvikana. Nimba mama yarashonje se akabarya, nurumva ari ikibazo? Andi matungo n'abantu turasonza tukiyahurira kugira abana bacu batizwe n'inzara tubariye, naho mwebwe murasonza ahubwo mukabiriye. Yego ndabizi, ndanabyemera ko hari amahano, ariko nyine buri matungo yose afite imico cyangwa imigenzo itashimisha amwe muri yo, ariko bakayakomeza kuko ari ayayo. Ubundi ntawe utabizi, ibibazo byose amatungo afitanye n'abantu nimwe mwabizanye. Oya, abantu ni abanyamutima mubi, ni abagome, ko baturya twe turaba. Yego ushobora kubutabona, ariko bamwe muri mwe babavunira umuheto da. Bose turabigenza gute kugira ngo abo banyagwa muri iyi minsi mikuru bataturya none? Ngaho akira sha, wa rukwavu, ngarisha. Ariko se kunyicisha inzara utu ngutu? Ndumva utagiye kubyimbya umutwe, ndakujya kuri ino noheri kandi. Byaba ari ubwo se ukabura kungaburira ngo njye mbyibuhe, uzarye mfite inyama, none ukunyicisha inzara. Sha, uko inzara yakwica kose, dore umaje gukura n'ubundi we wampaza. Ariko se ubundi nkubajije impamvu muturya wansubiza iki? Impamvu se ntiyumvikana, ni uko muryoshye. Mwese ko ntawe ubagerageza ngo yumve niba muryoshye? Ibyo babibaza intare, ingwe cyangwa impyisi. Ariko impamvu ziriya zo zibarya ni uko zibarusha imbaraga. Naho mwe muraziturusha se? None se ubu muturya kuko muturusha imbaraga? Oya, ni itegeko ry'ishyamba, akaruta kandi karakamira. Kuko turusha inshishi n'imbeba cyangwa utundi dukoko, twe ko tutaturya? Ntawababujije kandi kutarya inyama kwanyu si byo tugomba kuzira. Reka kuvuga ngo akaruta kandi karakamira, kuko twaretse inyama tukarya ibyatsi, mwe mwazahisemo kamwe. Uzabaze ngemeze nk'intare, nirira inyama gusa. Kabiri kangahe nkubona wetetanye dodo nkagira ngo nizo unzaniye kandi ugiye kuziteka? Erega ntukajya ubona tuborora buri munsi ugire ngo ni mwe n'urukundo tubagirira, nuko muhenda. Rero niba mutashobora kutwigondera buri munsi, muzahitemo murye dodo nkatwe. Ariko ndiye dodo gute? Ndi urukwavu, ndi wowe, nkwiye kurya dodo uno munsi, ejo nkaheruka inyama. Basi muhitemo ubwoko bumwe bw'amatungo muzajya murya, andi matungo muyahe umutuzo. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko iyo uje ndi kumwe n'ihene, ihene iravuga ngo ubwo baje kureba Mr Rukwavu, nkavuga ngo ubwo baje kureba ihene, bikarangira tugumye mu rungabangabo, bikarangira ufashe umwe muri twe nta n'umwe ucitse. Kandi nanjye aba aribyo mba nshaka. Ubwo se urimo urumva aho ngaho hatarimo akarengane? Muyereke mbabwire, rega mwe nuko mutabimenye, urumva mwe murarushya pe, inyama murarushya, inyamaswa murarushya, murarushya. Nk'ubu ngubu uzi ko muri Kigali nta bibanza bigihari? Urabizi ko batagipfa guhinga, n'amatungo bayirukana bakayajyana hehe? Mu ntara. Wowe nanjye amahembe yashyuwe, bashiki banjye na basaza banjye bose barabariye n'abaturanyi, mbese uwo muri make ushobora kuba ufite. Yaba nawe ariko usigaranye nyoko, basi ufite umuryo. Uzi ko njye n'abana banjye baranabwaguye ejo bundi babariye? Nizere ko wowe kuba barariye nyoko wabyishimiye, kuko nawe yarareba barumuna bawe. Ariko uko nabigenza kose nuko namwangaye abakiri mama, ntago bamurya cyangwa ngo agire ikintu kibi kimubaho ngo nishime. Naho ibyo by'abana banjye ko nta kintu bivuzeho, birashimishije. None wagira uteke bwo buzima tubaho nk'amatungo? Ahubwo nawe usenga Imana iyi minsi mikuru ugire neza batakuriye. Ako si iyo Mana ndayisenga, nsenga iyihekere ari nsenga Rwabugi, nayo iyo ngiyo yamvumye igatuma amadini anyiruka nyirukankana, ayo atanyirukankana nayo akandya. Ubwo se ndayishimiye? Nanjye niyo mpamvu nakubwiye ngo ngize amahirwe nkabona ahantu hurira n'iyo Mana, nayibaza ibibazo byinshi, nkareba ibyo isubiza. Wagize se ngo yabibura, ko nabonye uwidefanda atajya abura ibyo asubiza? Ariko ubwo urumva yansubiza iki koko? Nawe mpa nk'urugero. Ikakubwira ko itakugize nk'urushishi ngo abantu bajye bacaho bagukandagire, nta mbaraga ufite zo kubarwanya cyangwa ngo wiruke ubasiga. Wenda ngiye yansobanurira ibyo ta, hanyuma se urwo rushishi rwo bahuye yasobanura ibi? Yarubwira ko yaruhaye amahirwe rukaba ruto, rukaba rushobora kwihisha abantu n'amatungo ntarubone. Wa mugani gusa nanone ntabwo ibyo bintu byumvikana ukuntu yafashe abantu ikabaha urukundo rwo gukunda umubiri wacu ngo bajye baturya kandi ariyo yabaremye. Erega mwebwe inka musa neza, no kubarya birumvikana, kuko n'umubiri wanyu uba ugaragara nk'uryoshye. Naho se twebwe ingurube? Ntabwo ari mwe mwakariyo, kandi ari namwe mujya muryana. Gusa baravuze ngo igishabiro cyanyu kirirwa mubi kujya gifasha abantu barwaye sida. None se kuki abo barwayi ba sida atari bo baturya gusa, n'abandi bose bakaturya? Ariko mwe mugira Imana, abarokore, abadive n'abayisilamu ngo ntabwo babarya. Ariko namwe mu Buhinde ntabwo babarya. Reka, amata yacu barayanywa. Reka, abantu bajye babatanga babagira ingurane y'abakobwa, inka mugira ubugugu, abandi babatwara ubuzima, mwebwe banywa amata yanyu mukaburana. Amata se ko yagenewe utunyana kwacu ngo tujye tutwonka, twebwe tujya tubonka? Reka ye. Hanyuma si ibyo murya mubikura he? Murabyishakira, si bo babagaburira? Kandi ubwo shenge urumva ari impuhwe baba badufitiye. Show me the way. Ndi mu minsi iruhije nk'ibimera mu zuba, ubuzima busharira gusa ngomba kuziba, akabuza bikomeje kujya ndaza kuziba. Ah. Mana nyigisha kwihanganira guhangana. Ihene warasaze. Wagiye ukabanza ukanakomanga. Ariko ndakomanga ngusanze hanze uri gusinzira. Ubusugi hariya ugateteza, ntahita nyoberwa ko Wowe uri gusinzira gutyo, wowe bagiye guhera aho babaga. Njyewe ubwoba. Undeba ukundi guhunga uce mu nzu munsi y'igitanda. Nkuhisha, ndaguhisha njyewe ndi Mu nzu iwawe. Abahanya mu nzu iwanjye niho bari guhera batari. Nyine nibaza uravuga ko nta wundi muntu wawe utariho, ushyireho ibase. N'uburyo wowe uteteza wowe. Ntabwo wowe wakihanganira kukubaga, abahambirwa mbaha amagi, birirwa ndwana n'uduca ngo tutandire utundi dushwi tutanjyana, ngo bagiye kunyitura kumbaga sha, ngo banjye kuri Noheli na za Bonani. Hanyuma se ubwo njyewe baransize, noneho bacajije icyuma ngo ndashaka kuribwaho. Uri munini ve, biranakwiye ko bakubaga. Uruhene rungana nkawe batakubaza urumva atari umuntu? Ariko reba nkanjye, agakoko nkanjye. Agakoko nkawe se wowe hari ubwo bakubaga nkawe? Wowe banaguteka ubumbye sha, iyo ugize n'Imana bakagushyira. Reka ye. Ese gukora Yabahambirwa atari byo? Acaho gato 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 akanshyira ku mishiga. Atari muwe se niba babagaburiye saa 6 mu gitondo na nimugoroba? Namwe barabikorera, kandi mwe no umuntu byinshi kuturusha. Bagira ngo tubyibuhe twebwe, barangize batugurishe cyangwa baturi. Hanyuma twebwe? Baba bashaka nyine umukamo kugira wiyongere, babonemo akanyana kanyu konka n'uwo batwara nabo. Urumva twebwe buriya rero batera ibyo bakica inyoni gute? Bakuramo ayo mata bakayanywa, hanyuma yo kuyanywa bakanaturya. Uri nka twenda bakajya kujya bakuramo ayo mata kuturya bakarya, mwe mukagenerwa kuribwa, natwe tukagenerwa kuvamo amata. Kuki mukura mwishyira? Ntabwo ari ukwishyira, kuko ni kimenyenye badusimbuza abantu bakabaha umukobwa, rero bivuze tunakadushyingura kuri turi. Babashyingura ariko ubundi byose ni ugupfa. Ubundi kuki tukajya ahubwo bagakwiye gushyiraho abantu, bagashyiraho ngo imyaka runaka uzajya uribwa basi, badafashe abantu b'amezi 6 ngo batanye baze baturye nabo. Uzi ko abana banjye, ibibwana bingahe bifite amezi angahe, barabitwaye bagiye kubirya. Se ubwo ngubwo urumva twebwe Ntabwo ibyo bintu. Twebwe iyo nabyaye ikimasa ejo bundi, bayijyanye hashize iminsi ingana. Ntabwo nagiye kubona nkabona bayiziritse agapira ku mantuze, agahita avaho ihita ibyibuha, ngo babyita ngo gukonara. Ariko aba banyabwo ubundi ubundi ariko nawe narumvishe ejo bundi ngo hari uwo watikuye uramwirenzagura uramwica da. No se wowe wakumva bagutwariye inyana, wowe ibyo bintu ukabyihangana? Nanjye ejo bundi hari icyo nari mfashe amabya, nari nyahekenye, nanjye nabikonnye mugani burangiye. Wowe waramuhushije, nta kuntu ari ibindi bintu ukora umusanzu. Ngizenye nkugiriye impuhwe nawe ate uru rukwavu, reka ndworore rutazangara rube nka rwa rukavu rw'agasozi. Urumva njye nemera nigomwe nkwahirire inda mbigutanze imbere. Urumva rero nta kindi nakora sibyo kugurisha rwose, nimba utemeye kujya urisha ibyatsi bikeya, ukagira bike, ukanyinya bike, kuko mugira umwanda pe. Ngo ngire impango kanyura busa ngiye ku gasozi nabiki. Si uguhita za ntare wavugaga n'imbwa se zihita zikurarira. Ariko sinakwirirwa ungera ibyuma. Reka, ntabwo mba nshaka kukurya, ni uko ushaka ko muranywahirira buri munsi nkaho njye nta kazi ngira. Ubwo ndagerageza ngabanye ibiryo, ariko se ubundi kuri iyi Noheli uzarya iyihe nyama? Wa mwungani babivuze ukuri, kureka babite bakamubwo uri kuneka, wumve niba ari we nzabaga. Oya, nuko nashakaga kubimenya, n'ubundi ndabizi ntabwo wambaga, turi inshuti, ahubwo nari mfite amatsiko yo kugira ngo mbimenye. Humura rero, ndakuzi kuri Bakame. Naho iby'inyama byo ntabyo nkubwiye, inyama nzarya kuri Noheli. Byaba byiza ubaza ingurube cyangwa ihene, ugakora n'ikirori cy'umuryango, kuko dore n'ubundi ntuheruka kugusura. Yego, ikirori cyari ngombwa, ariko nta mafaranga yo kugura ibyo kunywa mfite. Birumvikana rero ko nzaba ndi njyenyine. Ushatse kuvuga? Hari ikindi se wowe ukunze? Iyo niriwe mu rugo hari ikindi nkora, ni ugufata nk'ikiro kimwe nkagihekenya, cyangwa se nkareba muri twa dutungo dutoya mfite nkirenzamo kamwe. Fata sharisha ibyo urisha, ureke kwirebeshwa nk'inkungu. Ubu tayari hagati yanjye na Rusakisha umwe muri twe aragiye pe. Uri uwa nyoko, nyoko yariye bamuha, ntabwo kunya undi muntu utagura. Ariko reka nkubwira, amatungo tutirwanyeho abantu bazaye batumenya. Uzi ukuntu bwa baturya umusubirizo nako tutabarakaye? Muritonda muri ibigoryi. Uzi banje amahembe ukuntu byanteye gufata umuhoro ushyushye bakagusirita ahangaha. Ubuse nyine kubera iki bakora ibyo bintu, ukaba utari n'umuntu ushobora kwifata gutya, ufata inka umu umuntu umwikize? Ikibazo ingurube mwarakize, mwe nta mahembe mumera, ntaki ikintu mukora cyo kuze mu baryakirikana. Nyine nicyo kibazo, amezi 6 tuba twabyibushye baturiye. Ariko ngewe maze Ejo bundi njyewe nabajije. Maze igihe, dore imyaka 2 ngiye kuyigeza. Kandi Icyo se Noheli y'uyu mwaka, minsi isigaye ninyirenza ndashima Imana. Wazirwarishije. Yirwaza ibiki? Noneho iyo urwaye gake bahita bakurya, ni ibintu noneho hariya tuba bafite inkoko yo ntiri burirenze, nawe numva bayikwigambanira. Ni mama cyangwa ni ingabo? Ngo ni igisake, ni kandi ibyo byagowe. Mama zo barazireka zigatera, zabyara ibisake bazitwara. Asake buriya bari kuzihora kuko nta n'amata zigira. None nta n'inyama nyinshi zigira, ariko ngo ziraryoha, ziraryoha. Njye nayiriyeho byihora Ubu icyo Olivier haragiye yahita cyoko ikintu makundira utunyama bariyo kandi bama ziba buriya njyewe nta nyamaswa n'imwe ntararya. Inka ntabwo muryoha, buriya inkoko zirarya. Uzi ukuntu ubu uri kunuka? Se kunuka ko ari ibintu byacu, oya, niko Imana yaturemye, muzaye mutwihanganira. Namwe mujya mwinukira buriya? Oya, urumva nta kibazo. Ujya umvumura? Eh. Uzi ko ari ahantu mba buriya njya numva bitera ibintu byitwa parufe. Wese uko bajya baguta mwebwe baraboza bakabagira Baratwoza. Ariko natwe hari igihe Baranadusasira twebwe. Twebwe hari igihe tujya tugira n'abantu bagira isuku ariko bakagerageza. Turabigenza ute nyine? Njyewe misha mu nzu nyubikeho ibase, ntabwo ndi buteteze. Nguhishe urokoke, narakubitse ibibazo njyewe mbitemo, ubwo se nzabwirwa n'iki? Wowe uzanshimira ni? Nzajya nkushimira mu ijuru, mvuga ati nari mfite ihene, Imana turi inshuti. Oya, ahubwo ngiye reka nkwereke ikintu tugiye gukora. Reka duhunge tujye mu gihugu, tujye kwihisha, kuko iyi minsi mikuru ni Igihuru njye sinahashobora. Noneho abanyagwa, njyewe ubundi hakamwaga inka gusa, none ngo sha, ngo nanjye bajye bankama ngo harimo amatiyene, ngo hari amatiyene ngo avura nk'indwara. Amashunushu, amashunushu, ngo hari indwara buriya ngo Kandi nawe ujya uyanywaho. Eh? Ujya uyanywaho. Eh, nta nkoko, akaraka nta nkoko ibisha uzaba. Rero reka nkwereke. Ngiye kujya mu huru mu gihuru ntibyakunda, kuko iyo mageze ndaraha nkibonera n'utunyorogoto nirira n'udushyimbo bajugunye byose. Urumva njye niyo mpamvu ngusaba ko wamisha hano mu nzu, ngo mu gihuru njya kurwana n'uduca Iyi hano. nzu rero urimo ba muco, ubu ngufate muri iyi nzu nkushyiremo irimo ba muco. Ninjya munsi y'igitanda kwanyubikaho ibase, sindi buteteze, sindi bunakobe, ndasohoka ari uko bagiye. Njye ndaje ndagufata nguteyo, ubundi njye nihungiye mu gihugu. Ngiye mu gihuru, niyo mpamvu ntabwo ngiye mu gihuru byakunda. Ubwo uhise uza ugafatwa ukaribwa. Ntabwo nabyemera kuribwa nonaha. Ariko inkoko kuki mwigize abanyabwenge? Ntabwo nabyemera, ahubwo nibajya no kunkoraho ndigwishwa, no se barya ikintu cyipfishije, se barasanga nipfishije. Noneho Basanga abanyagwa ku nipfishije. isoko baragiye baraduhenda sha, ko mpenze kuruta inka. Inuzu burusheti imwe iba igura 1000, mu gihe iyi nka ari nka 500. Ubwo njye nta kuntu bankoramo burushete. Wowe se n'uburyo woroshye umeze nk'agapera. Wowe bagiye kungura, barangura angahe? We barakubumba, wowe ni 3500. Ntabwo napfira kuri ayo Umva mafaranga. ukuntu ucirira. Nyine niyo mpamvu napfira kuri ayo mafaranga, ngomba kubaho imyaka basi nk'itanu. None se urengeje ikiro wa nkoko? Nyine ntabwo ndengeje ikiro, niyo mpamvu nagomba gupfa. Aya, oya, oya, tugende, tugende umbike. Ayo nkushyiremo. Mbika, mbika, sinapfa. Ntabwo ari inkweto zanjye nziza. Bakabaza ngo wigeze ukora wowe wangu. Oya nyine, twebwe njye nahuye n'abantu bagira umwanda, bangirira umwanda, ntabwo bajya. Ubona numvise imbwa zihunguye ivumbi, zicara ku meza, nanjye ameza sindayageraho. Kandi inka, iyo nka bayigurana umuntu w'umugore bakaza muri urwo rugo, urabesha nawe ukuntu byagenze ubwo. Ntabwo byagize, ahubwo reka mubwire. Urumva ikintu uri bukore wowe muri iyi minsi, wisaze umuntu uzajya ukwegera hafi umugeri. Namvishe mufite imigeri ngo myiza cyane, umugeri ihe. Ejo bundi hari umwana wa bosi nakubise, ahita kubita umuhoro mwene hano ku kaguru k'inyuma, sinari mfuye, nabandi kuzira iki? Ugerageze rero Oh, witware yagiye neza. ushaka afata umutwe, byakugenda bite? Ntabwo muri iyi minsi bari kuzana inka wenda ngo uzikorere akazi, bazabazanira abantu cyangwa bari kukwishyura? Oya, njyewe muri ino minsi ntabwo ngiye kuzagumba. Ntabwo. Ngiye kuzagumba. Gumba bahite bakurya. None hari ukundi se? Oya, Iyo nama ntabwo nayikugira. Maze noneho ukigerageza. Noneho njyewe bampaye physique, abantu bajya bagira ngo ndi ntuzi, bajya bagira ngo ndi ikimasa. Urakomeye. Aho ndi ikimasa, aho ndi ikimama. Njyewe ndi ikimama buriya. Ese ntabwo kubera icyo utima? Oya, njyewe narabyiga. Wigeze Hari icyanyemeje muri cyakinguyemo umwuka cyari gifite. Ye baba uraje we. Ugira amezi rero, ubwo kabaye. Ubwo reka nkwereke, mu gihe ugiye inama imwe nakugira, shaka ukuntu wimugira amezi muri iyi minsi, ntabwo bakurya ufite amezi. Aho nyasigaye nikundira izindi nka zizima. Nta nka y'intinganyi ndabona. Ubwo natwe buriya bakaduha uburenganzira bwacu. Yasha, nimubigerageza ibyo bintu bazahita bakurya ucyurira indi nka. Cyokoze inkoko nizo njya mbona, isake kurira indi n'inkoko kazi nkabona ziri kugerageza. Ariko inkoko ubuzima bwazo buve bugufi no gukora ibintu ngo bigenda vuba. Hamwe ariko namwe ni gupfu ingurube nitwe. Wa munyagwa w'ejo bundi hari agakobwa duturanye kagurube kazi barakimije ejo bundi kuva saa 9 kugera saa 9. Twebwe ingurube banza umukurambere wacu yaribye imiti y'akanyabugabo, abantu akayizana da turadunira. Naturotse ikiraro rero kuko ataza kunyika. Isubize da, ushake n'ahantu wonka urubingo, nako n'urubingo ugerageze, nanjye kagende bajye kunyihera za sondo. Ubu ngubu baraje batangire ngo naturotse ikiraro, ngo nagiye ngo. Uyu munsi ngomba kurya itungo, nkaribaga, nkajyaza icyuma. Ariko buriya iriya nka yagiye hera ngo mbanze nyibage uno munsi, ndayigaburira abantu batarenze 30. Njyewe.